Kigali Health Zone rero twicaye ahangaha tugiye kubagira inama, tugiye kungurana ibitekerezo, tugiye kungurana ibitekerezo by'abantu bashakanye, aba inkumi n'abasore bagiye kurushinga, haba umugabo n'umugore barwubatse barushinze, haba n'umukecuru n'umusaza bamaze iminsi mu rushako. Tugiye kureba hagati y'umugore n'umugabo, ese haramutse hari uzi kuba yaba azi posteri runaka zishaka kuba zashimisha undi mugenzi we bari kumwe, ese byagenda gute kugira ngo tubashe kubirebaho? Abagore b'iyi minsi cyangwa abagabo b'iyi minsi dusigaye dutinyana, turatinyana kubera ko njyewe mugabo nshobora gutinya kubibwira umugore wanjye kugira ngo ataza kumbaza aho nabikuye. N'umugore ashobora gutinya kubwira umugabo we ukuntu aramutse yabikoreye ahantu runaka ashobora kumenya uko aho yabikura. Rero ibi ni ibintu bibi, ibi ni ibintu bitera isoni, ibi ni ibintu kandi mufata mukabigira nk'ibintu bikomeye. Abantu bashakanye bemejeje kubana mfana guhambana ni ibintu bibiri. Niba njyewe Clemence umugabo wanjye andongora akancumita akananyaza, nakumva kumuhaye akinyuma byaryoha, byamuryohera kandi nawe akaryoherwa kandi nanjye nkaryoherwa. Ngomba gutinyuka, nkatinyuka nkamubwiza ukuri, nkatinyuka nkamubwira ibyiza byo kuba yakorera akinyuma, nkatinyuka nkamubwira uko bigomba kuba byaryoha cyangwa se kuba byaturyohera hagati yacu. Umugabo wanjye ashobora kuba atazi kunyaza, ariko no kubimwigisha ni ikindi kintu nicyo tugomba gutinyuka. Kenshi cyane turatinyana, kenshi cyane impamvu dutinyana niyo ya mpamvu ihindukira tukaba twajya guca inyuma uwo twashakanye, nkaba ibyo atampa kandi arabizi wenda nuko atazi ko ari byo binshimisha, nkajya kubishaka hanze kandi iyo ngiye hanze nta cyiza kiba kirimo, nta cyubahiro kiba kirimo, mba nasuzuguye umugabo wanjye. Buriya baricara bakavuga ngo ipusi yaraye hanze iba yabaye inturo. Ntabwo rero bivuze ko njyewe nimba ngomba kujya hanze, buriya amaburaburizo y'umugore n'umugabo niko bicara bakabivuga. Umugabo wasinze n'umugore wasinze ni abantu babiri batandukanye. Umugabo yasinda akaguma ari umugabo, ariko umugore iyo yasinze aba yiyandagaje, ye yiyandagaje yabaye inyandagazi, yabaye sinzi icyo bamwita, ubwo se nimba babaye nanjye ubwanjye ndumva ntabona ikizina muha. Gusa ikibanza kiriho ni uko tugomba kujya tubona abagabo bacu aho bakosheje cyangwa se aho batabikora neza, tukababwira uko agomba kubigenza kugira ngo ibyishimo bibe hagati y'umugore n'umugabo. Kugira ngo ibyishimo byanjye nawe bigombe bibe byiza, niba ari no kunyaza tunyazanye nanananirwa mufashe, niba ari no gucumita mufashe mwicareho, anyameho, anyicaze, dufashanye kuko kiriya ni igikorwa cy'urukundo rw'abantu hagati babiri kandi bagomba gufashanya. Garutse nagarutse mu cyumba cy'uruganiriro nje kubaganiriza, nje kwigisha, nje kubahugura, nje kubagira n'inama. Ikibanza kiriho ni uko twese hagati yanjye namwe, hagati yacu twese, hagati y'umuryango nyarwanda, hagati y'isi yose, icyo mbiziho neza ni uko haba harimo abo ibyo turi kuvuga bifitiye umumaro. Nk'ahantu rero nko muri Kigali Love Zone tuba twicaye mu cyumba cy'uruganiriro turi kubagira inama, icyiza kiriho ni byiza kandi na byinshi. Kigali Love Zone tugomba kubashishikariza ko dutanga imiti
y'abantu bikinishije haba umukobwa cyangwa umuhungu waba ubu ngubu uri umusaza warikinishije ukiri umusore biremewe rwose uwo muti wawunywa kandi ubuzima bwawe bukagenda neza ugasubirana mu buryo dufite umuti mwiza cyane ukuraho incakwaha insya ndetse n'ubwanwa ukareka kujya wakiyogoshesha ukiyogoshesha izo nzembe izo za jirete iyo mikasi nayo nta buziranenge iba ifite cyangwa se mwarangiza nabwo mukaza abadamu witwa ko ari umudamu cyangwa se witwa ko ari umukobwa utaraca imyeyo yaza tukamucira imyeyo ntibigukange wa mudamu we nubwo waba warubatse nubwo waba umaze igihe mu rushako biremewe rwose ko waza tukagucira imyeyo kandi ikaza kuko imyeyo ni myiza cyane ifasha cyane mu mibonano mpuzabitsina y'abashakanye Kigali Love Zone rero tubafitiye ibyiza byinshi Kigali Love Zone turabamamariza Kigali Love Zone tubagira inama Kigali Love Zone tubafitiye ibintu byiza byinshi tusaba na massage tubakorera massage neza ukarya none se kambagisha inama cyangwa se mbatera gasitori kuki iyo tugiye ku meza umwe afata ifurusheti undi agafata ifurusheti tukarya kandi tukanga tugahuriza hamwe tugahuriza ifurusheti hamwe ya sahane tumajije kuyirya bya biryo biri ku isahani se kuki wumva ko na cya gituba n'imborona bitabifata ngo bishyire nk'ibigiye ku isahani hanyuma mubihurize hamwe nk'uko mutera ifurusheti mukaba mufite apeti kuki namwe mutahuriza hamwe igituba n'imborona byo bigahuriza hamwe hanyuma bigatera na apeti bikabasha kuryoha ni ikintu cyiza cyane ni ikintu cy'ingenzi gufashanya gufashanya ni ibintu byiza ni ibintu by'ingenzi ikintu n'abana bagira bwe badamu ba Kigali Love Zone mpamvu dukurikiye turabizi neza ko mudukurikira ariko mukicecekera turabizi neza ko mudukurikira mukinumira muriga turabizi ariko inama nabagira badamu bakurikira Kigali Love Zone badamu badukurikira neza turabamenyesha ko mugomba kujya mubasha guherezanya cyangwa se gufashanya muri Kigali Love Zone kugira ngo mukurikire inama tuba turi kubagira umugabo wawe naba hari icyo atazi wowe ukizi ugomba gutinyuka ukakimubwira kandi ikindi kintu kimwe imyambaro yo mu cyumba imyambaro yo muri salon ntabwo yose ari imwe ushobora kwambara agakariso n'agasengeri wajya muri salo ugashyiraho igitenge wajya mu cyumba aba ari icyumba cyawe n'umugabo wawe umugabo wawe ugomba kumushimisha umugabo wawe agomba kumenya ikigushimisha umugabo wawe agomba kuba byose kuko akaba papa wawe akaba mama wawe akaba n'umugabo wawe icy'ingenzi kiriho uba wavuye iwanyu usize ababyeyi bawe yaba n'utaba afite aba yarasize abamureze akaza mu rugo rwe abaje kurwubaka kandi abafite uwo bagiye kurwubakana rero niyo mpamvu mbasishikariza cyangwa se mbigisha cyangwa se mbagira inama kugira ngo mujye mubasha gufashanya mujye mubasha guherezanya ibyo bamwe bashobora cyangwa se abandi badashoboye mugafashanya buri kimwe gusa icy'ingenzi kiriho mugomba gutinyukana icy'ingenzi kiriho tugomba kugirana inama icy'ingenzi kiriho mugomba kuganira kuri ku bibasha kubaka urugo rwanyu ngaho rero Kigali Love Zone turabakunda cyane niyo mpamvu ugira iwabo Clementine abaje ahangaha aje kubaganiriza abaje kubagira inama abaje kubabwira ibyiza by'ahangaha kubera ko ari byo tuba twicaye ahangaha mu cyumba cy'uruganiriro turi kubabwira ukuntu mugomba gutinyukana turi kubabwira ukuntu mugomba kumenya ibintu biryoha turi kubabwira agaciro k'igituba n'imboro niyo mpamvu tuba twicaye ahangaha
nk'ubungubu muri iki cyumba cy'uruganiriro, icyiza cyaho ni ishuri, ishuri mwiga, mukiga mu ishuri mutatanzane na rivale. Niyo mpamvu rero ntabwo tuba twicara ahangaha turi kuvuga ubusa, ntabwo tuba twicara ahangaha turi kubabwira ibitabasha kubagirira umumaro. Impamvu tuba twicaye aha ngaha, turabizi neza ko hari ababizi, hari abazi kubikora, hari abazi kubigenzamo neza, ariko hari n'abatabizi baba bashaka kumva inama turi kubagira, cyangwa se baba bashaka kumva uko tuzajya tubikora. Rero muri Kigali Love Zone turabakunda cyane, ibyiza byaho tuba twabibahaye. Ngaho rero nk'abakunzi banjye, nk'umwarimu wanyu, banyeshuri beza, naho ubutaha, bye bye, I love you.